Turashimira mwe mwese abantu mwafashije Ivete umwana w'umukobwa ukomoka mu muryango ukennye akaba aragiye ku ishuri. Ndashimira abantu bose baneye inkunga. Nari maze ibyumweru bibiri ndi mu rugo ntajya ku ishuri, ariko ubu ibikoresho byose nabibonye na minerivari, ubu ngiye ku ishuri. Nibyo koko Imana ikoresha abantu kandi nimwe yakoresheje.